Tubahaye ikaze hano kuri stade ya hano mu Nzove, stade ya Rayon Sport. Rero iyi ni imyitozo y'ibanga iri kubera hano mu Nzove, dore ko imyitozo ya mbere twe twemerewe kureba gusa yari imyitozo ya échauffement, imyitozo yakaniwe, ubu tayari ikaba yamaze kurangira. Ubu ngubu rero indi myitozo yose turimo turareba akaba ari imyitozo yo kwiyiba. Murabona uwo ni Simon Tamare, uwo ni Bonere, uwo ni Adolphe. Ntabwo tuzi nko ku mukino wa APR ndetse na Rayon Sport wishiraniro Derby de Mille Collines ngo ninde uzabanza mu izamu, ariko amahirwe menshi arahabwa uwo bita Simon Tamare, dore ko na Bonere nawe arimo arakora cyane kugira arebe ko yaba yakongera kugirirwa icyizere n'uyu mutoza wasigaranye ikipe ya Rayon Sport. Rero mu buryo bwo kwiyiba, reka nze tunyarukire mu kibuga mo hagati. Muri kubona ahari kubera imyitozo ikomeye cyane ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport. Umutoza mukuru aricaye aho ategereje kuba ya briefinga. Murabona yuko mu myitozo hagarutsemo uwo bita Petit Messi ndetse na Yusef Rabo wari warahawe ibihano ari gukora wenyine, ubu ngubu ari gukorana n'abandi hano mu Nzove. Mubone rero ko ari Rayon Sport yiteguye. Hano Haruna Majaliwa, Joachim Ojera, Magadam, kabisa urabona ko bose bameze fresh. Urabona ko bose bameze fresh, ba Heritier Ruvumu Nzinga. Hari abantu benshi bibazaga ati: "Se Heritier Ruvumu Nzinga azaba yakina kuri uyu mukino?" Nibyo koko, Heritier Ruvumu Nzinga azakina. Reka mbabwire ko kuri uyu mukino ugiye guhuza ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya APR, mu gihe Rayon Sport yaba itsinze uyu mukino, Rayon APR yayirushaga amanota agera kuri 5, yahita isigarana amanota 2 y'ikinyuranyo. Mu gihe Rayon Sport yaba itsinzwe uyu mukino uzayihuza n'ikipe ya APR, haba habayemo ikinyuranyo, dore ko yaba irushijwe amanota 8 yose. Rero ngayo nguko, hano turi ni hano kuri stade, ahari kubera imyitozo ikomeye cyane y'ikipe ya Rayon Sport. Rero haje kuvuga amakuru avuga ko tutemerewe kuba twakwerekana imwe mu myitozo iraba ikomeye ya Rayon Sport, dore ko bayikaniye cyane ku rwego rwo hejuru. Ariko nk'ibisanzwe ni kuri Spy Empire. Spy nicyo ibereyeho kugira ngo ibakorere ubutasi bugiye butandukanye mu bijyanye n'amakipe mukunda hano mu gihugu cyanyu, igihugu cy'u Rwanda. Spy Empire rero ikibereyeho ni iki: buno kamera yemewe gusa ni kamera y'ikipe ya Rayon Sport, ariko ku butasi bukomeye cyane niho hantu tubabereye. Murabona ko uwo ni Simon Tamare, uwo ni Bonner, uwo ni Adolphe. Kabisa ubona ko haba Simon Tamare abagendaga bamutindaho mbere, ubu yamaze kwigarura imitima y'abareyo. Ubona kabisa ko bitandukanye n'ikosa rya mbere yari yakoze, abareyo bakaza kumukuraho umutima, ariko ubu ngubu urabona ko Simon Tamare amaze ko yakwigarurira izamu rya Rayon Sport. Aba rero imyitozo yose abakinnyi barimo, abakinnyi bose barimo. Muhire Keve kabisa, Magadamu nimero 21, aba bita ba Mitima Isaac, aba Haji, dore nguwo kabisa. Mubona ko ari abakinnyi biteguye kuba bakwereka byinshi ikipe ya Rayon Sport. Mbibutsa ko mu bihe biba bikomeye ariho ubonera Spy Empire. Mu bihe bikomeye niho ubonera Spy Empire. Aho ninde? Ni Adolphe ugezweho. Mu bihe bikomeye kabisa aho niho ubonera Spy Empire, nta handi. Reka twegere n'imbere gato turebe ko biri buze kudukundira tukaba twabereka amashusho mu buryo bugoranye. Turakomeza tugerageze uburyo twagenda tuyabagezaho gatanu ku kandi. Mu Rwanda no mu mahanga, hano hose. Ladies and gentlemen, welcome my YouTube channel. Tukaba twongeye kubatumira hano kuri stade yo mu Nzove, ari kubera imyitozo ikomeye cyane, imyitozo ya Rayon Sport. Mbere y'uko bahura n'ikipe ya APR, hagiye kuba imyitozo ikomeye. Iyi myitozo rero ni imyitozo y'ibanga, dore ko banze yuko tuyerekana ku buryo buri official, ariko nkavuga ngo reka nshakishe uburyo niba kugira ngo mbe nabasha kuba nabereka iyi myitozo ya Rayon Sport. Uko bimeze rero, uko bimeze hano, umukinnyi wagezemo utaruheruka gukora imyitozo ni Petit Messi. Petit Messi rero akaba yaje nyuma y'uko umutoza Yameni Zerefani yirukanwe, dore ko yo Petit Messi yari yarirukanwe n'umutoza Yameni Zerefani, avuga ko ari umutoza ari umukinnyi udashoboye. Yameni Zerefani agasaba ko Petit Messi atizwa, ariko Rayon Sport ikavuga ngo ntiyamutiza. Rero nyuma y'ibyo byose bakaba bagarutse mu myitozo, aho mubona ko iyi myitozo irimo na Youssef Rharb kabisa, akaba arimo na Youssef Rharb. Rero reka nze twibaze ngo ese iyi kipe ya Rayon Sport, iyi myitozo iri gukora ihatse iki? Yiteguye ko yatsinda ikipe ya APR? Reka nze twikomerezanye n'imyitozo. Tunywe sasa ungeze Kamonyi niko nigenda. Njyewe ndi Kigali ndimo Now you use the tempo of the passing. Pass it quicker, much quicker. Much quicker now, much quicker. Much quicker when I blow the whistle. Get ready. Come back. Come back. The tempo of the pass. The tempo of the pass. When I blow the whistle, power skips up. Power skips up. Power skips up. When I blow the whistle, power skips up. Up, up, up.